twongere duhugurane na Nzeyimana Evode Nzeyimana ku Noti v'u Rwanda online duhugurane twubakirana. Hari yo nkubwire ngo urugo tuva ko ari ijuru rito yo mu rwari umunezero mbese babishushanya ijuru. Kimwe rero mu bitanga umunezero mu rugo harimo n'umushyikirano w'abashakanye, bamwe bakabyita imibonano mpuzabitsina. Ni Kinyarwanda rega niko byitwa, ntabwo tuba tuvuga bamwe ko mu byita ngo ni ibishitani. Oya, so wenda nka Kiliziya Gatolika ivuga ko ari mu mushyikirano w'abashakanye. Mu mushyikirano w'abashakanye rero hari ibyo bita kurangiza, ariko kurangiza k'umugore akaba hari igihe bigenda bitera impungenge zimwe na zimwe. Ndagira ngo mbabwire rero ushobora gutera kutarangiza k'umugore mu gihe cy'umushyikirano w'abashakanye cyangwa se igihe cy'imibonano mpuzabitsina. Okay, twagiye rero mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina usanga kenshi umugabo arangiza naho umugore akaba niho atangiye kumva ubushake bwiyongera. Abateye gutyo ndabaramukije. Mu gihe iyo umugabo arangije birangwa no gusohora, ntabwo umugore we iyo arangije ari ngombwa ko hari igisohoka, ahubwo kuri we ni ukugera ku ndunduro y'ibyishimo bituruka mu gukora imibonano. Ibyo ntibisanzwe murabizi. Mbere yo kurangiza umugore yumva imeze nk'ubushagarira umubiri wose bimwirukanse, bamwe bagasakuza cyane, abandi ugasanga barashinga inzara abo baryamye, cyangwa se abandi ugasanga bari gushinga inzara igodora baryamye, cyangwa se matora, cyangwa se umusego w'uburiri. Ngira ngo murimo murabyumva, ntago ari ibishya ndimo kuvuga, ni uguhugurana gusa bisanzwe kugira ngo tugire tumwe na tumwe dukemura dushobora kuba dutera ibibazo. Aha, iyo barangije bamwe barangwa no kugira akabeho, abandi bagira icyaka. Gusa muri rusange umugore urangije ahita w'agacuho, nuko akanyamuneza kagatuma asinzira kandi yishimye. Abagore bamwe rero usanga bavuga ko batazi uko kurangiza bimera, bamwe bagashyira ikosa ku bagabo babo, nyamara burya kutarangiza k'umugore ntabwo buri gihe byashinjwa umugabo, n'ubwo nawe bishobora kumuturuka akaba sebayazana. Ndagira ngo rero muri igana Nzevo naguteguriye ngiye kubwira ingingo zinyuranye zishobora gutuma umugore atarangiza mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Kurangiza byo biri normali, ariko noneho abishobora gutuma atarangiza. Iyo mbikubwiye ni ukugira ngo ibiri negatifu nyine uhindure bibe positifu. Hari ukumara amasaha menshi wicaye, abakora akazi bahora bicaye ndabaramukije. Kumara amasaha menshi wicaye cyane cyane abakora akazi ko nanjye mbivuga ko kwakira abandi, bituma imitsi n'imikaya y'ikibuno no mu matako ibabara. Ibi bigatuma mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina bigorana kurangiza, kuko imikaya yakabigufashijemo inaniwe. Aho nyine urumva ko ari handi usaba kwira gute kunyuzamo ukagendagenda, cyangwa se ugakora siporo n'ibindi. Kwicara umwanya munini byatera rero kutarangiza. Ni kumugore, niba ukora akazi gatuma wicara umwanya munini, ni byiza kunyuzamo ukajya unanura amatako n'ikibuno, ugendagenda unyunya amabuno ndetse unigorora nk'uko narimbi kubwiye. Iyo yari impamvu imwe ituma umugore atarangiza uko yiboneye. Hari ukwambara inkweto ndende, bakobwa cyangwa abadamu mukunda kwambara inkweto ndende. Ushobora gukeka ko ibi ntaho bihuriye, nyamara kwambara inkweto ndende igihe kinini bituma nanone nabikubwiye imikaya y'ikibero n'amatako ikomera cyane, ndetse n'ibice byo ku gitsina
bigakomera kubera kwa kugenda umeze nk'uwigengesereye. Tujuru ndakubwira ikintu cyo gushaka cyabikosora. Ibi kubikosora bisaba kugabanya umwanya umara wambaye inkweto ndende cyangwa se ukanazivaho burundu. Abadamu njya mbona bagirana inkweto mu modoka bugiye hasi ajya kugenda wenda yambaye izo ndende akaza kugera none azikuramo akambara ubukweto bw'ubumwe nk'ubusandari. Abo ndabashuhuje muzi ubwenge, ikibazo ntacyo muzahura nacyo. Hari abantu bava ngo bazanywa amazi baruhamye cyangwa se simbizi. Ntujye unywa amazi ahagije. Kutanywa amazi ahagije nibyo bishobora gutuma we mugore udapfa kurangiza uko yiboneye. Kugira ngo ubashe kurangiza biragusaba ko umubiri wawe uba ufitemo amazi ahagije, kuko bituma inyama zo mu gitsina imbere zibasha kunyerera neza, kandi nibyo byongera bwa buryohe butuma urangiza. Babyita ibishitani, mwihangane. Ariko impamvu mbabwira ni ukugira ngo twibakire ingo zacu, tujye tuvugisha ukuri. Aha, navuga ngo byo kunywa amazi, none hari no kunywa inzoga nyinshi zikaze. Inzoga nyinshi zikaze, abagore mukunda amawisiki, abagore hari ujya mbona amanywa n'ibyuma abantu. Kunywa inzoga zikaze cyangwa kunywa nyinshi bituma umubiri utakaza amazi, nuko imikaya yawe igasa n'iyuma. Niyo mpamvu mu gihe wanyoye inzoga usaba kunywa amazi ahagije arenze ayo usanzwe unywa iyo utazinyoye. Ntabwo urugero burya iyo unywa rikeri cyane uyumva ko n'amacandwe asa nakama mu kanwa hakuma. Uko mu kanwa humye rero niko n'ahandi naho huma, bisaba ko unywa amazi menshi cyane. Iyi ni inama mama utari bwishyure kandi ya ngombwa. Hari imiti uri gufata. Muri rusange imwe mu miti igabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, imiti ikoreshwa mu kuboneza urubyaro, nibyo biza ku isonga mu miti itera abagore kutarangiza. Ikindi ni ukugira imisemburo. Umusemburo wa prolactin mwinshi, uyu ukaba umusemburo utuma umugore umaze kubyara agira amashereka ahagije. Indi miti ni imiti yo mu bwoko bwa antihistamine, ikaba imiti ikoreshwa mu kuvura ubwivumbure bw'umubiri. Ikindi cyatuma umugore atarangiza, umugabo ntagufasha ngo urangize. Aha niho uruhare rw'umugabo mu kutarangiza k'umugore rugaragarira. Iyo umugabo ataramenya izingiro ry'uburyohe ku mugore we mu gihe cy'imibonano, bizagorana ko umugore arangiza. Kandi buri mugore ateye ukwe. Hari urangiza ari kunyazwa, ni Ikinyarwanda. Hari urangiza umugabo ashyizemo imbere akabikora buhoro buhoro. Hari urangiza ari uko umugabo abikoze vuba vuba. Mbese muri make umugabo asabwa gufatanya n'umugore we kumenya ahatuma arangiza neza. Hari ikindi cyatuma utarangiza ngo kubikora bucece. Ubushakashatsi bunyuranye bwagiye bugaragaza ko abagore bakora imibonano mpuzabitsina bucece bibagora kurangiza, ugereranyije n'abagore babikora bavuga utugambo two kuryoshya icyo gikorwa. Simba gusakuza, ahubwo kuvuga amagambo aryoheye amatwi ndetse unashimira ibyo uri gukorerwa bituma umubiri wawe ufatanyiriza hamwe kumva uburyohe n'uko kurangiza. Nuko kurangiza bikoro, abagore babikora badacecetse barangiza neza. Iyo ni inama utakwishyura kandi wabyumvishije. Hari no gutategurwa neza bagabo. Ese mbere yo kubikora umugabo yaguteguye umwanya ugana ute? Ese koko ubikoze ubishaka cyangwa urabikoreshejwe ndetse unameze nk'ufashwe ku ngufu? Ibyo nabyo mujye mubyitaho, ntago ufatwe ku ngufu ntabwo wapfa kurangizwa. Yiboneye bamwe bariyambura bagahita batangira igikorwa, ibi bigatuma umugabo yirangiriza umugore ataranatangira. Abandi nabo ugasanga abikoze ibyo kubura uko agira kuko umugabo batabanye neza, nyamara nanone kubikora akumva atabona uko abihakana. Igikorwa kandi ngo ni magirirane. Umwanya umara witegura rero uburyo utegurwamo nawe ubigiramo uruhare bituma winjira mu gikorwa ubushake ari bwinshi, bityo
kurangiza bigashoboka. Igipimo cya oxytocin kiri hasi nacyo gishobora gutuma umugore atarangiza vuba. Uyu ni umusemburo unabatizwa umusemburo w'urukundo, ni umusemburo udasigana no kurangiza. Niba umubiri wawe utawukora uhagije bizakugora kurangiza. Akenshi uyu musemburo ugabanywa no guhangayika, ubwoba no kudatuza. Niba udatuza uhurangayitse n'iki, uriya musemburo nyine uragabanuka. Nyamara kumarana akanya n'umugabo, gusomana murebana akana ko muri isho, ni bimwe mu bituma uyu musemburo wiyongera mu mubiri. Aho umusemburo uturuka mu mwahumvishije. Ha, hari ikiri buriya, uyu wadamu iyo ukoze imibonano ushaka kunyara byo bishobora gutuma utarangiza. Niba ukoze imibonano washaka kunyara ukazifunga, bizagabanya kuryoherwa, kuko mu mutwe hazaba harimo yuko niwirekura inkari ziri bugucike. Kuvanga igikorwa no gutekereza kutisoberaho bituma utumva uburyohe. Mbere yo kwinjira mu gikorwa, banza wiherere usobe ujye mu gikorwa umubiri witeguye kandi ubohotse. Mu gusoza rero, uburyohe bw'imibonano mpuzabitsina ku mpande zombi bugaragarira mu kurangiza, haba ku mugabo ndetse no ku mugore. Nubwo umugabo ashobora kubitera, ariko impamvu nyinshi ziri ku mugore ubwe, ubuzima abayemo ndetse n'uburyo ameze mbere yo kujya mu gikorwa. Rero ni byiza gukosora byose, nawe ukaba nk'abandi, ukarushaho kwishimira ibyiza bizanwa no kurangiza. Mu gihe umugabo arangije birangwa no gusohora, ntabwo umugore we iyo arangije ari ngombwa ko hari igisohoka, ahubwo kuri we ni ukugera ku ndunduro y'ibyishimo bituruka mu gukora imibonano. Ninzimana Evanze vakunda, ndagira mbabwire ngo ciao ciao. Niba wumva bagenzi bawe hari cyo byabafasha, cyane cyane nyine bafite uburenganzira bwo gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se kurangura amabanga y'abashakanye, nakubwira iki.